muzamugwa n'umbarangariye kuba ingenzi hamwe n'abandi wibarutse tubaranire intego yawe icyamamaye ndagutura amariza meza y'ubworozi wanjye icyamamaye ndagutura umuganura n'amaboko yombi rugira yampaye angiriye muteze amatwi radiyo urumuri twabasezeranije nyine ko uyu munsi tubagezaho ikiganiro cyerekeranye n'uburezi, ikiganiro cyerekeranye n'icyemezo giherutse gufatwa na leta y'u Rwanda kijyanye n'uburezi. Kuwa kane tariki 16 Kanama 2018 murumva ko uyu munsi hashize icyumweru kirenzeho gake, Minisitiri w'uburezi Dr Mutimura Eugene yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru. Muri icyo kiganiro atangaza ko hari amashuri yafatira icyemezo cyo kudatangirira rimwe n'andi. Minisitiri Mutimura yavuze ko igenzura ryakorewe mu bigo by'amashuri 90 amwe byagaragaye ko afite umwanda mwinshi, aho abanyeshuri baryama ngo harimo ibiheri, hari ingona yahawe za mudasobwa aho kuzikoresha bakazibika. Hari n'andi ngo usanga adafite amashanyarazi aho bigira cyangwa aho baryama, ugasanga ndetse ngo hari n'andi atarateguye ibiryo bigaburira abanyeshuri n'ibindi. Muri icyo kiganiro yagize ati muri ayo mashuri twasuye harimo 57 dutekereza ko tuzayabuza gutangira kugeza igihe yiteguriye. Akomeza avuga ngo tuzayaha icyumweru kimwe kugira ngo akemure ibibazo twasanze. Icyumweru byagaragara ko abayobozi b'amashuri batabikemuye tukabahana batanije n'izindi nzego zibishinzwe. Yashimangiye ko nta munyeshuri uzagerwaho ingaruka n'imwe n'ibihano byafatiwe amashuri, ahubwo abayobozi b'amashuri batumye hahindurwa iyo ngengabiri y'umwaka ngo nibo bazabihanirwa. Yavuganaga n'itangazamakuru, Minisitiri Mutimura yashyize ahagaragara itangazo yasinye rinariho kashe ya minisiteri iriho urutonde rw'ibyo bigo 57 bihagaritswe by'agateganyo icyumweru kimwe kuko igenzura ryasanze bitujuje iby'ibanze byatuma ibyo bigo byakira abanyeshuri mu gihembwe cya gatatu. Icyo cyemezo rero akaba aricyo cyatumye uyu munsi dukora iki kiganiro kikaba kije nyuma y'uko twabajije minisitiri, twashatse kubaza minisitiri icyo cyemezo, amavu n'amavuko n'impamvu cyafashwe. Minisitiri twashobora kumugeraho tuvugana n'umwungirije njyanama we, ariko nawe ntiyagize igisobanuro.
atwohereza mu bandi ku buryo muri minisiteri twabuze uwabizi ibisobanuro. Twaganirije kandi radiyo urumuri yaganirije umuyobozi w'ikigo cya groupe scolaire y'abashariti i Butare yakunze kwitwa Indatwa, n'ubu niko cyitwa, ubu noneho bayihaye n'akandi karusho ngo ni Indatwa n'ibindi. Ubwo rero tumaze kugirana ibyo biganiro twasanze ari ngombwa no kuzuza ibyo tubwiwe, kubyuzurisha ibitekerezo by'abafrere de la Charité bari bafite icyo kigo, bakigejeje aho cyageze hejuru kuko icyo kigo cyari intangarugero mu Rwanda, akaba ari nacyo cyari icya mbere mu bigo byari bifashwe neza. Bibutse kandi ko icyo kiri mu bigo aricyo kigo cya mbere cy'amashuri yisumbuye cyaje mu Rwanda mu mateka y'uburezi mu Rwanda, kikaba cyarahimbwe mu 1929. abo ba frere de la Charité aho bari mu Bubiligi nabo batubwiye ibyo babitekerezaho nk'uko biri mu cyo tuza kubumvisha cy'icyo kiganiro mu kanya. Turangije kubona ibyo bitekerezo byose, twashatse ko radiyo urumuri abayikurikira n'abakunzi bayo babonaho ikiganiro kirambuye, tugasesengurirwa ibijyanye n'icyo cyemezo, uburyo ibyemezo bifatwa mu byerekeranye n'uburezi, kandi tugasesengurirwa tukanabwirwa n'amateka y'ikigo cya scolaire ya Butare yitwa Indatwa. Noneho ukamenya impamvu icyo cyemezo gishobora kuba cyarageze ku kigo kimeze nk'icyo ngicyo. Nkaba navuga ariko ko iruhande rw'icyo kigo cya groupe scolaire y'abashariti ubundi cyagize amateka akomeye nk'uko turi buyabwirwe mu kanya. Impamvu icyo cyemezo cyakigezeho biteye amatsiko benshi. Iruhande rwacyo hari ibindi bigo bikomeye nabyo mu Rwanda tuzi nabyo byagize uruhare runini mu mateka y'uburezi mu Rwanda, nabyo byagezweho n'icyo cyemezo. Ibyo turabyumva muri rusange ubwo umushyitsi wacu aza kudusobanurira ikire n'imiyoborere y'uburezi mu Rwanda. Abo batumirwa rero tubifite, nkaba ngiye kuba ngo babasuhuze, ariko mbere yaho nkaba mbabwira ko yewe Aloyize Simpunga uyoboye iki kiganiro, nkaba ndi umunyamakuru wa radiyo urumuri, ntari jyenyine, ndi kumwe n'undi munyamakuru wa radiyo urumuri witwa Emmanuel Senga, akaba nawe ngira ngo muhe ijambo abasuhuze, hanyuma duhe ikaze abashyitsi bacu. Emmanuel Senga, wasuhuza abakumva. Urakoze Bwana Aloyize Simpunga kuba unyakiriye muri iki kiganiro wateguye kuri radiyo urumuri. Ndagira ngo usuhuze ngitangira, hanyuma usuhuze abashyitsi badutumiriye, Minisitiri Nzabonimpa, hanyuma na mugenzi wanjye Mutangamfura Christophe. Nkaba rwose nizera ko umwanya uza kuwukoresha rero tukagira ikiganiro cyiza. Murakoze. Urakoze Emmanuel Senga, kandi ndagushimiye kuba wifatanije nanjye kuganiriza abo batumirwa twatumiriye uyu munsi. Inshuti mwumva radiyo urumuri, abo batumirwa rero twabatumiriye minisitiri, twebwe dukomeza kumwita minisitiri kuko nubwo atakiriwe ariko yabayewe, kandi wari wamugize we yari amwizeye kandi yabikoranye ubushobozi. Niyo mpamvu iyo pete tudashobora kurimuvanaho kuko atari twanarimuhaye. Bwana Mbonimpa Jean Marie Vianney, nkaba ngira ngo utubwire abumva radiyo urumuri uburyo maze kubivuga ko twabwisemo kubera ko wabaye minisitiri w'uburezi mu gihugu cy'u Rwanda, ariko wenda we wakwivuga ukanabivuga uburyo butandukanye n'ubwo twabivuze. Ijambo ni ryanyu, musuhuza abumva radiyo urumuri. Murakoze muvandimwe Simpunga, ndagusuhuje wowe na mugenzi wawe Senga, abanyamakuru ba radiyo urumuri. Nanabashimira mwebwe nabo mufatanyije igitekerezo cyiza mwagize cyo gushyiraho iyo radiyo kuko inyigisho zayo zirakenewe muri iki gihe. Ndasuhuza kandi n'undi mutumirwa mwatangaje ari we Sixbert Mutangamfura. Nkaba nsuhuje n'abakunzi ba radiyo yanyu n'abayumva bose kuri mugoroba. Nk'uko byifuje rero ngira ngo nivuge muri make.
nitwa Mbonimpa Yohani Mariya, ntuye mu gihugu cy'Ubusuwisi, ariko nk'uko babivuze nkaba mfite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda, igihugu mfitemo amateka ya politiki nk'uko babivuze, kuko mu gihe cyashize mu mwaka w'1993 nagize minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye, kera bakundaga kuyita minisiteri y'uburezi, ariko ku gihe cyacu harimo ibice bibiri, hari igipande kirebana n'amashuri abanza n'ayisumbuye, ayo mu gifaransa bita enseignement primaire secondaire, naho hakaba hari ikindi gipande kireba amashuri makuru, enseignement supérieur. Nkaba rero mu by'ukuri mfite experience muri ibyo by'uburezi, kuko na hano ndi mu Busuwisi niwo mwuga nkora. Ndi umwarimu mu ishuri ryisumbuye bita mu gifaransa école de commerce, n'ahangaha urumva ndi mu rwego rw'uburezi. Nagiye aho ngaho yerekeye presentation, ubwo turekere mu kiganiro. murakoze. Biranuzuye ku bwanjye, ndumva nyuzwe nk'uko kwivuga, umugabo wese arivuga n'ubundi bamugane ntavugwa n'abandi, kandi mutuguye nyine n'aho muhuriye n'iki kibazo nk'umuntu wabaye minisitiri w'uburezi w'amashuri abanza n'ayisumbuye. Mwagize igihe cyo gufata ibyemezo bijyanye n'amashuri, mugira igihe cyo gukora amasuzuma no kugenzura ibigo by'amashuri. Mufiteho byinshi rero muri butwungure. Reka nk'ijambo n'umutumirwa wacu wundi, bwana Musangamfura Sixbert, akaba nyine we ari gutubwira ibijyanye n'ikigo cya groupe scolaire Indatwa, groupe scolaire rwo Butare, ikigo cy'abashariki. Akaza no ku kanya tuza no kuza kumwongera ijambo adusesengurira ibintu by'amateka yacyo, ko abizi cyane. Reka atubwire uko abizi. Bwana Musangamfura, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane. Rero mbanze mbashimire ibiganiro byiza mukora, kandi mbashimire ko mwampaye umwanya wo kugira icyo mvuga kuri radiyo yanyu Urumuri. Ndagira ngo kandi nsuhuze Minisitiri Mbonimpa, namwe mwongere mbasuhuze, kuko ibijyanye na groupe scolaire y'u Butare Indatwa, nahize hitwa groupe scolaire y'u Butare Indatwa muri za 1978. Ndahazi, narahize kandi nakurikiranye n'amateka y'iryo shuri, ubwo twaza kubiganiraho muri iki kiganiro. Nyine ubwo narahize, nyuma yaho njya muri kaminuza y'u Rwanda, nza kwikorera ku giti cyanjye nk'umunyamakuru, nandikaga ikinyamakuru cyitwaga Isibo. Kera iki kinyamakuru nacyo cyapfuye muri jenoside. Nyuma yaho nakoreye leta y'u Rwanda, nza kuva mu Rwanda nyine njya mu buhungiro, n'ubu nibwo nkirimo. Ndumva mu kwivuga ibyo ngibyo navuga. Murakoze, kandi twongere tubashimire nyine koko nibyo, kuko mwigomwe byinshi uyu mugoroba wo ku cyumweru, kugira ngo muze twungurane ibitekerezo, dusesengure, twumve ikintu iki cyemezo cya leta y'u Rwanda cyakozwe kinyujijwe muri Minisiteri y'Amashuri y'Uburezi. Emmanuel Senga, sinirwa we muhaye ijambo kuko hano kuri radiyo ntacyo ababwira cyihariye, musanzemo muzi. Reka rero twinjire mu kiganiro nyamukuru, ibyo n'ibyo mugani abagenzi bacu b'Abarundi. Nyakubahwa Minisitiri Mbonimpa, mwabaye minisitiri mugira nyine igihe cyo gufata ibyemezo bijyanye n'uburezi, muzi uburyo ibigo by'amashuri byo mu Rwanda byari bimeze mu gihe cyanyu. Nagira ngo mbabaze, ese iki cyemezo cya minisitiri uburyo mu gisubizo cyafashwe, nabivuze mu magambo make dutangira ikiganiro, ese
bwana Murima Jean Marie nagira ngo mbabaze iyi nkuru mwayumvise ryari yuko bafunze ibigo bagomba gufunga ibigo birimo cyane cyane n'ikindatwa kuko abantu bose byababayeho ikintu cy'inkuru y'incamugongo kuva ngo ikigo cy'indatwa cyabaye imfura y'ibigo byose mu Rwanda by'amashuri tuzi uko cyari kimeze gifashwe n'abafurere de la Charité mukumva yuko cyafunzwe kigomba gufungwa kuko kitujuje iby'ibanze mwayumvise ryari muyumvise mwaguye mute no kuyumva murakoze umunyamakuru Simpunga mu by'ukuri tumara gutangazwa byasohotse mu kinyamakuru gikorana na leta y'u Rwanda cyitwa igihe.com hanyuma abantu benshi babikwiza ku mbuga babihana n'amakuru kuri za media sosiyo no kuri za WhatsApp ku buryo nk'uko bivuga abantu benshi baguye mu kantu babyumvise nanjye numva kuko icyemezo nyinshi mu by'ukuri n'agahomamunwa ubwo abagifasha bafite impamvu bashingiyeho hari izivugwa n'izitavugwa ariko izivugwa nk'uko nazisubiyemo umuntu yazibazaho byinshi kuko wasanga nta shingiro bifite bavuga yuko ngo bahereye ngo kwigenzura ibyo bita inspection mu rurimi rw'igifaransa ubundi za inspection icyo zibereyeho ntabwo ari uguhana cyangwa kudindiza uburezi inspection zikorwa bigamije mu by'ukuri kumenya imiterere y'uburezi mu nzego zinyuranye mu mashuri cyangwa se no mu zindi nzego zifata ibyemezo ariko akenshi inspection ziba zigamije mu by'ukuri guteza imbere uburezi aho kubusubiza inyuma aha rero niho usanga bitangaje kubona baravuze ngo ibigo babahaye icyumweru kimwe kugira ngo bibe byatunganyije ibyo banenga muri ubu bugenzuzi bwabo icyumweru kimwe mu by'ukuri waba urangije gukemura ibibazo bijyanye na za batima nk'uko babivuga usanga mu by'ukuri bidasobanutse ikindi kandi nk'uko babivuze ko n'abafunga ikigo nka groupe scolaire y'Ubutare ndetse abantu n'icya Saint-André Kigali baragifunze ni ibintu bitangaje kuko ibyo bigo bizwi mu mateka y'uburezi nk'ibigo by'intangarugero ibigo byateje imbere uburezi mu Rwanda ndetse ndabyibuka ku gihe cyacu turangiza twankoma muri 2005-2006 abana twari kumwe bose bifuzaga mbere na mbere kwiga muri groupe scolaire y'Ubutare cyangwa se muri Saint-André i Kigali kuko byari ibigo bifite ni bonne réputation nk'uko nabivuga mu gifaransa ça faisait rêver les jeunes umujene w'icyo gihe wese yumvaga yakwiga mu bigo nk'ibyo ngibyo kuko byari bifite encadrement y'abafurere kandi birazwi yuko bene ibyo bigo bifashwe n'abanyamadini abajiri benshi babigiriraga icyizere n'abasore babyizamo n'inkumi babiza mu bigo ngibyo bakavana uburere buzi ko ari uburere buhamye nkaba rero nanjye rwose naratunguwe kimwe n'abandi benshi kumva ko leta yafunze ibyo bigo cyane cyane ikigo cya Busore y'Ubutare umuntu akibaza impamvu byagizeho gufunga kuko na inspection zikorwa kugira ngo zimenye ibibazo biriho zirebe ukuntu byakemurwa ariko gufunga ikigo ndetse nabo bavuze ngo bazahana abayobozi b'ibigo ntabwo ari byo nta ireme bifite mu rwego rw'uburezi kuko uburezi inzego zishinzwe uburezi zirebeho kubuteza imbere ntabwo zirebeho kubudindiza aha rero twumva ko bigomba kuba bifite ibindi bihishe cyane cyane ko ibyo bigo bishyirwa mu majwi na leta hari n'ari ibigo bya Kiliziya Gatolika
kandi birazwi yuko kiliziya gatolika na leta mu by'ukuri leta ikabana na kiliziya gatolika kuko birazwi ko kiliziya gatolika ifite force donc ni urwego rushobora kuba rwabona amakosa leta ikora rukaba rwanenga leta ntacyo rwikanga kuko mu by'ukuri leta ntabwo itegeka kiliziya. ahangaha rero nicyo twibwira yuko leta mu by'ukuri iri gushakisha uburyo yakwigarurira ibigo byose kuko biba biri muri gahunda za FPR yo kugira ngo bagenzure ibintu byose. munyemereye nyakubahwa minisitiri navuze ko bahamagara muri icyo cyubahiro cyanyu kuko sinakibambura kibahaye ibyo turabigarukaho mu kanya rwose turabaha ijambo mu bidusesengurire neza ariko reka tubanze twumve na Musangafura 6B nk'uko umaze kuvuga mu icyo kigo hari ukuntu mukizi muri rusange mu bigo byari biri imbere mu gihugu cy'u Rwanda niba nako rero muvuze ko cyari icya mbere kandi koko nivyo natwe twize mu Rwanda twaharaniraga kujya kwiga amashuri yacu muri groupe scolaire de Butare cy'abafrere de la Charité kugira ngo tubyumve neza ndetse mbere y'uko bumvisha ibiganiro nyine nagiranye na padiri wayobora icyo kigo nawe byatangaje kumva bagifunga ndetse n'ikiganiro nagiranye n'abafrere de la Charité reka duhe ijambo Musangafura 6B nawe tumubaze ukuntu yumvise iyo nkuru ese yayumvise ryari ese yayumvise yiyumvise ate bwana Musangafura 6B. murakoze cyane koko iyo nkuru nayumviye igihe kimwe na minisitiri Mbonimpa nka kuri yabisobanuye nanjye nabibonye muri kiriya kinyamakuru gikorera leta y'u Rwanda igihe akadomo.com batangaza nyine lisiti y'ibigo ngo bitujuje ibyangombwa nk'uko byari byagaragaye mu igenzura ryari ryakozwe mbonamo nyine na kiriya kigo cya groupe scolaire ya Butare nakubiswe n'inkuba mu by'ukuri icyo kigo uko nkizi ndebye n'amateka yacyo kuba kigeraho leta y'u Rwanda ivuga ifite n'igifungwe ikagira icyumweru kimwe n'ikibazo kitakoze imirimo kirafungwa narumiwe byanyeretse mu by'ukuri ishusho y'uburezi mu Rwanda uko ihagaze uko bimeze ni kuri kubona ikigo nka kiriya gifite amateka nk'ayacyo kigeraho leta ivuga iti tubahaye iminsi n'iyi tukaba twagifunze ahubwo nagira ngo ngire naho gusora kiriya kigo mu by'ukuri ni icya leta y'u Rwanda kuko nubwo cyagiye kiyoborwa n'abanyamadini cyangwa n'abihaye Imana ariko kiriya kigo ni icya leta y'u Rwanda yego cyashinzwe mu 1929 gishingwa nyine icyo gihe na leta y'Ababiligi igishinga abafurere b'abasharisi n'abafurere b'urukundo kugira ngo icyo kigo cyigishe abana ndetse cyigisha abakadire leta y'abakoloni yari ikeneye ni ukuvuga mbese abantu bakora mu mirimo itandukanye bunganira abazungu cyangwa se abazungu bagomba gushinga imirimo hirya no hino ndetse n'abana b'abashefu abana b'abategetsi hari ishuri ryari ryaragiye i Nyanza niho bari barashyize iryo shuri rya mbere bitaga ngo ishuri ry'abana b'abashefu iryo shuri rero ubwo nyuma nyine abo bana b'abashefu baje kujya mu ndatwa z'Ibutare za Strida icyo gihe bahitaga groupe scolaire de Strida icyo gihe nyine niho nabo bigaga ni ukuvuga ni ishuri mu by'ukuri ryigishije abantu benshi cyane kuva icyo gihe ndetse rikaba ari ishuri na leta y'u Rwanda ndavuga leta iriho ubu ngubu yashimaga nahoze ndeba muri 2010 ubwo batahaga icyuzi uri mu rwego mpuzamahanga cyari cyatanzwe n'icyuzi cyo kogamo pisine cyangwa swimming pool cyari cyatanzwe na Perezida Kagame ubwe yari yavuze ngo iyi mpano ati impano ndetse n'ikimenyetso cy'ukuntu cyo kubashimira ukuntu muri intangarugero mu kwigisha muri iki gihugu ubu ni muri 2010 ntabwo ari kera cyane nanarebye
hari igihe hari n'amakuru yagiye yandikwa mbese ubwo turaza kubigarukaho kuri icyo kigo bavuga ukuntu gihagaze, ukuntu mbese abana bakigamo bakunda kuba ba mbere hirya no hino mu bintu mu mashuri anyuranye, cyangwa se no mu marushanwa aba mu gihugu, byaba ari mu marushanwa mu by'uburezi cyangwa se no mu mikino n'ibindi byose, bakavuga ko icyo kigo kiza ku isonga. Ni ikigo rero mu by'ukuri cyakoze byinshi cyane, gifite amateka maremare, kugeraho leta rero ivuga iti kirafungwa mu gihe kingana gutya ibinini bigakorwa kandi ari icya leta, ni biramambu. Noneho umuntu akibaza ukuntu leta ijya kuvuga iti ibi nimutabikora turafunga, kandi icyo kigo ari icya leta. Niba leta yarageze ubwo icyo kigo ikireko ikagitanga, ndumva ayo makuru ntarigeze nyabona. Nubwo leta yari yagishinze diyoseze ko ariyo igicunga, nyine nyuma y'uko abafurere basharisi bahabwiriye igishinga diyoseze ko ari igicunga, ariko mu by'ukuri ni ikigo cya leta. Nanabonye ni ikiganiro Padiri Celestine Rwirangira, ndibaza ko ari ukiyobora icyo kigo. Hari ikiganiro nyine yakoze akimara gusimbura umupadiri witwa Kayumba Manuel, nawe muri icyo kiganiro avuga yuko icyo kigo ari icya leta. Ntabwo runzi igihe leta yarekuriye icyo kigo ikagiha Kiliziya Gatolika cyangwa se ikakirikura burundu, ntabwo ibyo ngibyo nigeze mbibona. Ariko uko biri kose, niyo byaba byarabaye nkaba yenda ntarabibonye, niyo byaba byarabaye, ni igitangaza kubona leta ivuga iti dutanze iminsi iyi mikeya kugira ngo icyo kigo kibe cyatunganije urutonde rw'ibintu byose leta yavugaga. Nyine ubwo ni ikibazo gikomeye cyane, kigaragaza ko mu by'ukuri hari ibindi byinshi nyuma y'icyo cyemezo, bitari ikibazo cy'uko ishuri rifite ibintu bidatunganya, kandi n'ibiramambu nuko ni leta yagombaga kubikora. Niba leta itarakoze akazi kayo, niyo ikwiye kwireba ikinegura ikavuga iti hariya kiriya kigo twaragitereranye. Iyo leta noneho ikagira ikikora kugira ngo icyo kigo gishobore gukomeza inshingano zacyo, ndetse n'abana bahiga bashobore kwigira ahantu hameze neza, hajyanye ndetse n'igihe abantu bagezemo. Niba koko nk'uko babivuga hari ibintu byaba byarangiritse bikagera n'aho bavuga bati ni ngombwa ko bisanwa ikintu nk'amaguru. Ndumva rero ikibazo uko nkibona ni ikibazo cya leta, kigaragaza yuko leta ubwayo ari ifite ikibazo gikomeye cyane, kuko leta ivuga iti iki kintu cyanjye ngihaye iminsi nini kiba kitavuguriye n'ibi ndagifunga, ni nk'aho leta yari ishaka gufunga icyo kigo kubera ko ari icyayo. Ndumva aricyo nabivugaho ubu ngubu. Ibyo Bwana Minisitiri mbona ari budutekerereze mu kanya ukuntu nyine ubutegetsi bucunga ibigo byabwo, minisiteri icunga ibigo byayo, aratubwira turamubaza byinshi ku micungire nyine y'ibigo n'ukuntu leta zitanga subside. Ariko nagira ngo duhe icyitegererezo abatwumva, nagira ngo bana Musangamfura niba nibeshye unyomoze, kuko ndashaka kumenya amateka ya groupe scolaire Tare. Bavuga yuko umwami Rudahigwa nako umwami Kigeli wa gatanu Kigeli wa gatanu Ndahindurwa niho yize, ndetse na Prince Louis Rwagasore w'i Burundi nawe niho yize. Bavuga ko Prince Louis Rwagasore nawe ariho yize. Bavuga abaperezida bo muri kariya karere bahize nabo ntibuka umubare, n'abana babo n'abaminisitiri bahize. Kiriya kigo nyine akaba ari cyo cyari navuga pepiniyeri y'abategetsi, kuko cyatangaga uburere bwo hejuru bw'indashyikirwa. Ubu nagira ngo mpe icyitegererezo abatwumva, ariko kugira ngo mbese mugire namwe igitekerezo cy'ukuntu atari mwebwe mwenyine icyo kintu cyatangaje, ndagira ngo mwumvishe ikiganiro nagiranye na Padiri Diregiteri wo muri Saint Andre nako wo muri groupe scolaire ya Butare mu Mbabarire, kugira ngo namwe mwiyumvire ko nawe uko byatangaje, uko biri kubatangaza n'uko byabatangaje mwumvise iyo nkuru, ko nawe ariko iyo nkuru yamutangaje, ndetse nawe afite ibibazo kurusha ibisubizo.
reka tuze ako gace k'ikiganiro twagiranye na padiri diregiteri Celestine Rwirangira. Rwose dufiteho urwibutso rwiza kandi rwinshi, twavanyemo ubumenyi bwinshi, abantu bakomeye bose bizemo. Kiriya cyemezo cyatangaje abanyarwanda benshi kumva ngo kiri mu bigo groupe scolaire officiel ya Butare iri mu bigo byafunzwe. Twibajije byinshi, abaturage abanyarwanda twibajije byinshi, tubaza tuti ese uko twabonye n'ukuntu minisitiri yabasuye nyine mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka agenda avuga yuko ngo hari ibintu bitamushimishije ndetse abanenga byinshi, tukibaza rero intandaro y'ibyo bintu, kuko twari tuzi ko muri ikigo cya kera gifite amateka kandi gitunganya byinshi. Padiri Diregiteri muri hose rero hari ikibazo ikibazo gifite amateka, ikibazo rero neza no gutsinda, dukomeza gutsinda mu gihe tuba turi ku isonga dutsindisha abantu bose benshi, ariko noneho ikigo mu by'ukuri gikomeye kandi n'abantu ngo bagisane, noneho rero nyine buri gihe tubakora n'akarere kugira ngo bagisane, noneho rimwe kikaba kiri mu ngingo y'akarere ubundi bakagikuramo ibintu byinshi. Niyo minisitiri n'ubuvuga ntabwo ati ikigo gishaje, ati nawe bigomba guhinduka n'ibindi. Kuba iki rero n'abakuru bashatse kumubaza none iki gihe kirabasha kumwakira ngo baganire, nubwo imagana y'abakuru bavuga ariko igihe kiri mu gukora nabi gikoze ndakomeza gushaka ubuvugizi kugira ngo turebe ko gufasha. Iki rero rwose nawe mu kigo uko hari uko wari ukikiri mu gihugu gitsinzwe rwose mu bice byinshi, ariko wavuga neza uyu munsi baba bashaka kugira ngo ibintu byose biri ku murongo ku buryo bwo hejuru, tugiye bibuka ko igihugu gishaje urumva hari ibintu bitabitse imbere tubikikaho kandi nta gikorwa cyacitse rwose ku buryo ikigo ko ari ikintu kizwi ko bimeze icyo mbese rwose tugomba gukora ubuzima hafi kugerageza ku buryo abantu bazaza bakishyura nta kibazo. Padiri Diregiteri tuzi yuko amazu akuze, amazu yo mu gihe cy'imyaka yo hambere yari afite byinshi byiza amazu y'iki gihe atayashyikiraho, nko kuzana ubukonje mu imbere, yari afite byinshi byiza. Twumva ko aho kunenga amazu rwose nk'uko tuyazi twayizemo, ngira ngo asanwe neza agahuzwa n'ibihe tugezemo, byaba byiza kurusha no kwigira mu mazu ya vuba aha ngaha yasakaje amabati yegereye imitwe y'abantu bicayemo. Nkumva kandi ingengo y'imari yo gusana isaba nyinshi cyane. Ikintu cyadutangaje ni uko nyine bidashoboka, binanirana kuyasana. Tuzi ko mbere amashuri yari afitwe n'abafurere de la charite, ese baba bakibashyigikiye? Tuzi ko bari bafite bashyiragamo umutungo rwose ingengo y'imari ihagije, ese baba bakibashyigikiye? Ese noneho rwose baba barabacukije ijana ku ijana? Bimeze bite Padiri Diregiteri? kuva muri rwego ikibazo abafurere bagenda ishuri rwose bahise barwegurira iyo shuri mu byerekeye ubuyobozi, ariko bazirikana kuko ari ishuri nyine rya leta ryari ryararenguriye abafurere, noneho rero abafurere bashyiramo amafaranga menshi, ariko kuva 1994 bagiye bahise birangira babicukije burundu. ubu rwose nta n'urugiya nta no kujya no kubitekereza ku bubu urugo gusa ni ukuvuga ngo amaso tuyahanze leta kugira ngo agire uko bifashe noneho ashyirwe ko yubakwe asanzwe ahuzwe n'iki gihe, kuko ishuri ryubatswe muri 1930 urumva ko uyu munsi rwose ntabwo byaba bikijyanye n'igihe, kuko uyu munsi dushaka ko inyubako zaba nziza. Birumvikana rero hari amabati y'amasenge agomba kuvaho,
urabona ko kuri iki gihe barakubwira bati shyiramo amakaro shyiramo ibintu bavuga n'ibizanamo ubukonje amakarimatire urumva rero ni ikigo kinini gisaba rwose amafaranga menshi kugira ngo kijyane n'iki gihe turi nk'uko bibera umuvugizi umva rwose amaherezo bizakorwa kuko nta kirerana mwakoze ibishoboka byose kugira ngo leta ibe yabunganira mu gusana ibyo mwari mwayigejejeho ese kugeza n'ubu nta kirabafashaho ese mwitegerejeho iki ko ndeba se noneho ifunze ubu ngubu ni agateganyo kugira ngo mubitunganye ariko kandi nkurikije ibyo mumubwiye sinzi ko mu cyumweru kimwe muba mwabirangiza byose ibyo mumubwiye ubu hari gukorwa iki leta ibafashaho iki ese hari ibiganiro mufitanye na leta kugeza ubu ariko niyo mwarabuze itangazo neza mwarabuze bati hari ibigo 57 byahagaritswe icyumweru kugira ngo habe hakozwe imirimo y'ibanze yari yagaragajwe n'abari batambutse bari bakoze isuku ibintu rwose byoroshye gusiga amarangi harimo n'aho bavuga bati umusore hariya ibintu byoroshye ku buryo n'umuntu urimo kuvugana n'umunyamakuru wo kuri radiyo twari turi kumwe naharebye mu by'ukuri mu bwinshi itarenze 3 cyo kwa twatumije kuburyo abantu bazatangira kwiga rwose nta kibazo bikaba biri mu ngengo y'imari mwumva ko diyoseze yaba ifite ubu ngubu none aha ngaha ibyo ngibyo turimo gukora n'ibyo ishuri rikora ntabwo diyoseze ibikora ni uko muri iki gihe nk'umuyobozi w'ishuri ureba bagiye kwizeze ni ukuvuga ngo tugomba gufata ku mafaranga tukiga gusana ntabwo rwose ari ibintu bishinzwe kuba ni ukuvuga ngo bitangaza ubona ko ryamamazaho bakwiga ubushobozi 52 ariko kugira ngo niba mwarakora igihe kusanga yaribize barabaza bati abazamenya muri cyumweru niba ibyo twasabye gukora bikozwe uvuga ngo rero ibyo byose ntabwo byo gukora hano batatemewe byo kugira gute ntabwo babikoze mu kintu kimwe ni ibintu bigomba kujya kuri gahunda mbere niyo nk'ubu rero muze kubivuga ngo tuganiramo n'ababishinzwe cyane cyane n'imwe n'ibaheko ariko noneho kugaca mu karere akariya akabishyira mu gihe nawe ukabishyira mu gihigo kuko bashyiramo imyaka igera kuri 3 ariko mu gihe bari batanga amafaranga bakabaha amafaranga ngo ntaboneke buryo bakagenda bavuga bati tuzareba ejo buryo rero rwose muri gahunda y'akarere ku buryo amaherezo nubwo bizakura nubwo kuzagira icyizere gifite naho rero byinshi rwose yadufatiye n'ibintu bitakomeye rwose ku buryo umuntu yabirangiza ndetse ahubwo n'abo bantu bari batambutse twari twumvikanye ko tugiye kubikora bikarangira ariko bimaze tuvugwa n'uko hasohoka itangazo iyo mirimo muvuga ko ari mito ariko yagombye gukorwa mbere yuko abanyeshuri batangira numva ko minisiteri yari nk'uko byari bisanzwe kuko ntabwo ari ubwa mbere minisiteri isaba ibigo yuko bitunganya ibi na biriya ese uburyo byakozwe n'uburyo byashyizwe mu matangazo n'uburyo minisiteri yagombye kubashyira mu binyamakuru ese buriya buryo mwabonye ari bwo buryo bukwiye kugira ngo byari gushoboka gukora iyo mirimo ku bundi buryo bitagombye kunyura mu binyamakuru nk'uko byagenze padiri direkiteri nk'uko byumva nanjye niko byumva kubera ko ibintu rwose bifite ngo ibintu birangirira mu karere ntabwo inshuti muteze amatwi radiyo urumuri mwiyumviye ibiganiro radiyo urumuri yagiranye na padiri direkiteri Celestine Rwirangira aho nawe yatangazwaga n'ibintu byinshi muri icyo cyemezo cya minisitiri Eugene Mutimura cyo gufunga n'ubu byari by'agateganyo ikigo nyine yari ayoboye cya groupe scolaire de Butare mwumvise ukuntu avuga ashimangiye ibyo twavuga mu kanya avuga ko icyo kigo kugeza n'ubu ngubu ari indashyikirwa ariko avuga yuko amazu niba ashaje byumvikana kuko nicyo kigo cya mbere cyubatswe mu Rwanda
cy'amashuri yisumbuye mu 1929 cyubatswe n'abafurere de charite na leta y'Ububiligi, ariko ashimangiye ndetse n'icyo bwana Musanga Francis Bell yatubwiye yuko icyo kigo ari icya leta. None se leta yahagarika ikigo cyayo ishinja nde gufatishaho? Reka n'ubundi tuye mu cyerekezo cyo kumva uburyo ibintu bishobora gukorwa, tubibaza bwana minisitiri Mbonimpa ukuntu icyemezo nk'icyo kigeraho gifatwa n'impamvu gifatwa. Reka nk'ijambo mugenzi wanjye Emmanuel Senga, niba hari ikibazo kijyanye na kiriya cyemezo nk'uko padiri amaze kubabazwa n'ukuntu kiriya cyemezo cyafashwe. Bwana Emmanuel Senga, ijambo ni ryawe. urakoze bwana Loizi, urakoze ku ijambo. Nagira ngo nk'uko padiri Rwirangira Celestin yabivugaga ko ibintu bisa nkaho bitumvikana, nibyo kuko ntabwo byumvikana, kuko niba twibyibuka neza twese twanyuze twize amashuri yisumbuye, twize amashuri ayoborwaga na leta, yenda ayoborwa n'abihaye Imana nk'uko ari yabutswe Butare, ariko leta ntiyavanwagaho ibyo igomba kuri ayo mashuri. Muri ibyo yagombaga ayo mashuri harimo inyubako, hakabaho kugaburira abanyeshuri, hakabaho guhemba abarimu. Ugasanga urwo ari uruhare rwa leta, ushingiye na ku ngubu byagiye bisatira n'uruhare rw'ababyeyi. Ntabwo yabyanga kubyishimira kuko ababyeyi bagomba kuba responsable kuko abana babo, ariko ibyo bintu ntabwo kuba byaragiye kugana ababyeyi ntabwo byayivanyeho responsabilité nka leta. Ikibazo rero nabaza minisitiri Mbonimpa, bishoboka bite ko minisiteri ishobora kugira gutya ikikaza inshingano zayo, noneho igasa nk'aho izegetse ku muntu basabye ko ayobora ikigo nko muri ya padiri Rwirangira Celestin, n'ubwo ikigo cyaba ari icya diyoseze, yenda bavuga ko bagikije diyoseze nk'uko kiragiza buri gihe. Ntibivanaho leta iyo responsabilité. Nkaba rero nibaza niba ibyo bintu byarashobokaga yenda mu gihe cya minisitiri Mbonimpa, niba bishobotse hari impamvu zashobora kuba zabitera, yenda hakaba hari nka za kandi zishobora gutuma koko bava uwo mugogoro muri minisiteri bakawushyira kuri ikigo runaka. Aho yenda niho numva yaduha ibisobanuro mu kanya gakurikira. Murakoze. Ijambo ni ryanyu nyakubahwa minisitiri Mbonimpa. Murakoze. Mu by'ukuri icyo cyemezo cyafashwe abantu bakibazaho byinshi. Donc muravuga muti hari ukuntu ibintu bikorwa, hari uruhare rwa leta mu mibereho y'uburezi. Nibyo koko amashuri harimo ibice bitatu, aho mbiherutse nuko byari bimeze. Hari amashuri ya leta, hari amashuri yigenga, cyane cyane ari amashuri y'amashyirahamwe y'ababyeyi, hari n'amashuri yigenga ariko afashwa na leta, aribyo bita izikorera y'uburezi buzigiye. Amashuri ya leta rero ndetse n'amashuri yigenga ariko afashwa na leta, byari bizwi yuko nk'uko bivugaga ko leta ifitemo uruhare. Hari ibyo leta yabazwaga, hari n'ibyo ba nyir'ibigo babazwaga. Musanga ko rero yavuga ati groupe scolaire ni ikigo cya leta, cyakora mugani kubera yuko cyayobowe cyane n'abanyamadini, abihaye Imana bakorera abashariki, abantu bakunze kujya bigira yuko ari ikigo cya Kiliziya Gatolika, ariko mu by'ukuri mu mpapuro mu mategeko ni ikigo cya leta, n'ubu cyakunze gucungwa nyine na diyoseze ya Butare yifashishije cyane imiryango y'abihaye Imana. Ariko bimwe ntibibuza yuko leta ifite inshingano zo kugenera ingengo y'imari icyo kigo. Ikibazo rero numvise kandi nabyumvise neza ngira na padiri yafite nkajyanye yabikomojeho, ni uko habaye ikintu kimeze nk'agasigane hagati ya guverinoma n'akarere iryo shuri ririmo. Niba nabyumvise neza byageze aho
budget zigenewe amashuri hari zigengwa n'uturere ariko uturere tukaba tudafite ingengo y'imari ihagije noneho bikageraho amashuri amwe akabona ibyangombwa ubundi yemerewe n'amategeko yemerewe n'ingengo y'imari ya leta aho ngaho rero nta information zihagije mbifite ariko nawe habayeho agasigane mbega noneho akarere kakitana bamwana na guverinoma ku byerekeye kugenera iki kigo cya groupe scolaire ingengo y'imari gikeneye ariko directeur ngo niwe uzahanwa na minisitiri no nibyo nyine bidasobanutse nayo mpamvu nagira ngo mvuge muri rusange nyine kuri cyo cyemezo yuko nabibonye nuko nyine bigusha kuri politiki kandi ubundi iki kiganiro hari cyari mu rwego rwa sosiyete sivile ariko ibiriho biravugwa donc uko tuzi ikora FPR akenshi iyo bashaka kwikiza abantu bamwe na bamwe mu buyobozi cyangwa hari imyanya bashaka kuvanamo abantu kugira ngo bashyiremo ababo bakoresha biriya bita itekinika donc bagahinda impamvu kuko iyo urebye ikigamijwe ni nko kugira ngo bashyireho abayobozi bashya b'ibigo by'amashuri ndetse bakaba bagira no mu mashuri atari aya leta urumva rero ko bene ibigo nubwo yaba ari amashuri yigenga igihe banenze cyane imiyoborere y'ibigo babyigika ku bayobozi b'ibigo icyo gihe kubavanaho biroroshye bakaba bakorana twese kugira ngo bashyireho abantu babo nk'uko nyine sistema ya FPR ikora mwumva rero mu by'ukuri nubwo bitavugwa ikigamije ari ukugira ngo barebe uburyo bakwishyura bamwe mu bayobozi b'amashuri kabone rero amashuri y'abatari ya leta ari ababyeyi cyangwa se ari amashuri afashwa na leta atungwa n'abanyamadini naho nk'uko babivuze ubundi ibintu uko bikorwa iyo ikigo ari ikigo gifashwa na leta ariko atari icya leta bamwe bari bita leta ikabisoma riburisubiriye nta byemezo leta ifata ku bwayo itabanje kubijyamo inama na nyir'ikigo nk'uko babivuze ubundi hariho za convention ziba zarashyizwe hagati ya leta na ba nyir'ibigo amasezerano azwi cyane yari ari hagati ya leta na kiliziya gatolika kuko nk'uko bisobanuye hariho icyo bita secretariat national de l'enseignement catholique yabaga ikorana bya hafi n'inzego za minisiteri y'uburezi ndibuka ko ku gihe cyanjye umukuru w'amashuri muri kiliziya gatolika yari musenyeri karibushi wari musenyeri wa diyoseze ya nyundo twabonanaga nka rimwe nibura mu mezi 3 kugira ngo twigire hamwe uko ubufatanye hagati ya minisiteri n'amashuri agiye mu kiliziya gatolika yifashe kuko yari amashuri menshi arebera igihugu donc yani ngombwa yuko tubyitaho tukabiha ingufu bikeneye muri iki gihe rero ibintu bigomba kuba byarindutse ntabwo nzi neza uko bikora nk'uko nabihoze mbivuga ni nk'aho leta yishyisa kiliziya gatolika kuko ngira ngo nk'uko mwabisobanuye hari amasezerano yajyanye yagombaga kubaronuvure atarigize asinywa ugasanga rero harimo ikintu kimeze nk'agahimano leta ishaka guhima bene ibigo cyane cyane ari ibigo leta nyine itagenzura kuko turamutse tugisha groupe scolaire y'i Butare nubwo ari ikigo cya leta ariko cyane gitungwa mu by'ukuri na kiliziya gatolika yifashishije nyine abanyamadini cyane cyane abakorera b'abashariki bikaba rero bigaragara yuko mu miyoborere y'icyo kigo mu by'ukuri leta nta ruhare yari bifitemo ku buryo yavuga ari kwigana ariyo mpamvu rero wenda bashaka kugira ngo noneho bashyiremo umuntu wabo ngira ngo niba nanakurikiye neza uwo padiri ubu ngubu yasimbuye bari bamuvanyeho mu bintu bifite babonga yagize uruhare muri jenoside rwanda nafunga ahubwo ubwo rero ni ukuvuga ko nta rorogoye baba bashakisha impamvu zose zishoboka kugira ngo babone uko bigarurira ubuyobozi bw'ibigo by'amashuri nk'uko byari binameze mu nzego zose z'igihugu za sosiyete sivile abantu ba FPR ba DMI bakora ku buryo ibibazo babigenzura bagakora ku buryo abantu bose baba banekera ibikorwa
kandi birazwi ko muri iki gihe mu by'ukuri hari ikintu cyo kwikanga k'urubyiruko wenda rwakwivumbura rukaba rwajya mu myigaragambyo runenga ibitagenda n'iki ubu rero bagomba gukora ku buryo mu mashuri haba hari abantu babo nyine baba baburizamo mu by'ukuri za muvandimwe zaba zitangiye kuvuka mu bajene bagira ngo bagaragaze ko abyo batishimiye mu miyoborere y'igihugu nimbaye nyine murakoze murakoze minisitiri Mbonimpa kuri ibyo bisobanuro byinshi muduhaye mu micungire y'amashuri n'imikoranire ya leta n'abanyiri mukomeje ku masezerano y'abanyiribigo cyane cyane ayazo akaba ari aya Kiliziya Gatolika hagati yayo na leta nagira ngo kugira ngo abadukurikiye babyumve neza nagira ngo babwire yuko leta ya FPR imaze imyaka irenga 24 ku butegetsi ko ayo masezerano atigeze asinywa n'ubwo Kiliziya yamwe ibisaba ejo bundi hasozwa icyumweru cy'uburezi Gatolika mu Rwanda cy'uyu mwaka kuko kibaho buri mwaka hashize imyaka 10 kiba baragishyizeho abagisoje tariki 20 Kamena uyu mwaka murumva ko nta mezi abiri yari yashize Minisitiri Mutsimbura yari ahari yanahavuze ijambo Musenyeri Philippe Rukamba umwepiskopi wa Butare akaba na perezida w'inama y'abepiskopi mu Rwanda wari nawe ushinzwe iby'amashuri yagize ati kuri uwo munsi Kiliziya izahwema kandi gufatanya na leta ndetse n'ababyeyi muri gahunda yo kwagura amashuri kongera ibyumba no gusana ashaje yarongeye ati ariko nk'uko twanabivuze ikindi gihe biradukomerera gufatanya nta masezerano y'imikoranire ahari ya konvansiyo twavugaga ati nta kabuza byica uburezi hari n'amagambo ya Musenyeri Philippe Rukamba aravuga ati ibibazo ibura ry'ayo masezerano biteza bigaragaza cyane mu nzego z'ibanze nk'uturere n'imirenge aho tubangamirwa no kutumva imikorere mibi no gushyira abarezi n'abayobozi mu myanya mu mashuri ndetse no kutumva agaciro k'icyumweru cy'uburezi Gatolika n'ibindi murumva ko hari imbere y'uko icyemezo cya minisitiri cyo gufunga kiriya kigo kibaho Musenyeri Philippe Rukamba yari yabibwiye minisitiri imbonankubone amubwira ati ntabwo ayo masezerano niba atariho imikoranire ntifututse kandi uruhare rwanyu mu guteza imbere ayo mashuri no gusana amashuri ntabwo mubikora ibyo rero minisitiri kurengaho akajya gufata icyemezo nk'iki ni ikintu cyatangaje kandi birumvikana reka mbaze mugenzi wanjye Emmanuel Senga niba hari ikibazo kijyanye na groupe scolaire waba ufitiye umutumirwa wacu bwana Musangamfura Sixbert cyane ko nawe icyo kigo kizi kuko wakizemo bwana Emmanuel Senga urakoze bwana Loizi nta bibazo mufitiye kuko uko abyumva niko byumva twagabanye kuba hariya muri kiriya kigo cya groupe scolaire igihe cyiza rwose cyari gifite ubuyobozi bukomeye ubuyobozi bwari bufite intego bushaka kugeraho yirebye ukuntu abafurere b'icyo gihe nageze mu mwaka w'1972 ngiye muri ntangiye ibyo bita section wari umwaka shaniyeri ukomeye cyane kuko wari umwaka hari habaye za ekonoma z'i Burundi aribwo Frere Bernard Helen waje kuyobora ikigo nyine cya groupe scolaire yari yabasha kwambutsa abarundi bigaga muri Igitega barimo na Melchior Ndadaye waje kuba perezida w'u Burundi birumvikana ko icyo gihe ibyakorwa muri groupe scolaire Butare hariya byari ibintu igihugu cy'u Rwanda cyose cyarebaga hageze mu kwezi kwa 10 kuko ari habanje kubibaza nanone muri byakurikiye ku byo muri 1971 hageze kubirinde gasinye amashuri atangira akinze ariko maze kuhagera uko nabonye groupe scolaire yari iyobowe imyaka ine n'ahamaze yari imanitse yose yari iyobowe ku buryo bwize neza ibi musanga furaza kunyunganira unahindutse mu mbaraga nanyutse nagiye mu basanga wabonye ko tugira amakuru ariko ni ibintu byo kugira ngo abadukurikiye babyumve
ikigo cya groupe scolaire cyari gifite abafurere ku buryo buri mufurere aba afite ikintu ashinzwe muri uko gushinga ikintu wasanga akazi kagabanye neza bituma abanyeshuri biga muri ambiyanse nziza Frere Bernard yari diregiteri w'ishuri akabiyukupa ibintu bya ndabivuga vuba vuba cyane akiyukupa ibintu bya atletisme uwitwaga Frere Majyari yari ashinzwe ikare ya geography akiyukupa ibintu bya volleyball cyane cyane icyo gihe groupe scolaire yazamukira ku rwego rwo gutsinda amashuri yo kuri niveau ya université muri volleyball hari umufurere witwa Guzira yashinzwe umuziki na section normale hari segiteri yari ashinzwe medicale na dactylographie hari frere witaga Kinyundo wari ushinzwe igikoni umufurere ushinzwe igikoni cy'abanyeshuri ibabwira ko muri groupe twari dufite kurya rwose byari ku rwego rwo hejuru hari na frere Pake wari ushinzwe ikintu cya physique hari n'umufurere wari ushinzwe tronc commun n'ubu musanga ko yamunyutse wari ufite na charcuterie yacuzaga inyama muri Butare usanga fura niwe bamwitaga Kamena icyo gihe izina bamwitaga ry'ikinyarwanda bamwitaga Kamena ariko yari umubirigi aza no izina ryo baza kuri stade ya groupe scolaire donc icyo nashaka kuvuga ni uko wasangaga groupe ifite organisation ya yindi umunyeshuri yumva yishimiye kwigamo atletisme ikaba iya mbere kuko aba dufite kwiyobora amashuri kwiga ahangahe ntabwo nagiye muri za setenge mbabwire ko nka section medicale yabaga igabana abaprofeseri n'abigisha muri université muri faculté ya medicine n'ubwo abaprofeseri bakoraga bari abadogiteri bakora ku bitaro bigishaga amemuta muri université bakigisha no muri groupe scolaire d'État urumva niba abanyeshuri baba barangizaga bafite twari dufite section agricole et vétérinaire ndibuka ko mu mwaka wabanziza kubona hageze no wakurikira kubona hageze bagiye inka umuntu akoze suivi y'inka byatangajwe hafi mu Rwanda hose ntabwo ni byinshi cyane icyo nashaka kugarukaho ni ingingo minisitiri Mbonimpa yavuze kandi koko y'ukuri ansepira birimo gukorwa ni amayeri ya FPR yo kugira ngo nk'uko imaze kubikora muri university ya hariya y'Igitwe kugira ngo bacomeke abantu bayo cyane cyane muri ibi babona ko ubutegetsi bugenda burimo kugenda bubacika gahoro gahoro bakabasha gukupira urubyiruko kugira ngo rutaba urwa mbere mu kubacika bakabishyamo abantu babo rero kugira ngo babigereho bagomba kwiyenza bayoboraga ibyo bigo ahangane mutanga basubiza ijambo reka duhe ijambo bwana Musanga Francis Deo kugira ngo atubwire uburyo abafurere bazamuye ikigo aho cyari kigeze ese mwebwe abanyeshuri mugereranije n'abandi banyeshuri bagenzi banyu bigaga hirya no hino mu bigo byo mu Rwanda mwibonaga ari bo bababonaga gute ari namwe mwibonaga mute mugereranije nabo icyo navuga ni uko ishuri rya groupe scolaire y'u Butare igihe nahigaga kuko umuntu yari afite ishema ryo kuhiga kandi niyo twahuraga n'abandi banyeshuri bo mu yandi mashuri wanabonaga ko nabo ubwabo ari ikintu babonaga ko ndetse babonaga ko ari ishuri riri mu rwego rwo hejuru hanyuma ndetse no muri kaminuza ya Butare byari bizwi ko abanyeshuri baturuka muri groupe scolaire ya Butare bazaga ari abanyeshuri rwose bateguwe bihagije bateguwe neza kugira ngo babe bakwiga kaminuza badategwa icyo rero cyari ikintu cyagaragaraga neza cyane ndetse n'uyu muyobozi w'ikigo cya groupe scolaire ya Butare uyu muyobozi uhari ya Padiri Celestine Rwirangira icyo gihe ndamwibuka yigaga muri Petit Seminaire yo ku Karubanda numva hari ibintu by'abanyeshuri twigeze kujya tujyanamo mu biruhuko nawe ubwe rwose wumvaga nyine avuga ati niyo mwiga mu ishuri rikomeye cyane mu ishuri rya mbere mu gihugu nawe ubwe yabonaga ari ishuri rikomeye rwose iriya shuri ryari rikomeye atari ugukomera kubera no kuvuga gutyo gusa ariko no kubera amateka yaryo ndumva hari ikintu gikomeye na umuntu atareka kuvuga iriya shuri rishingwa muri 1929 mu by'ukuri ryashinzwe nyine na leta y'Ababiligi ishaka ko ritegura abantu bazafasha iyo leta y'Ababiligi
kuyobora ndetse gukora mu mirimo inyuranye y'igihugu. Noneho iryo shuri rishingirwa abana nyine byagombaga kwakira abana bari mu ishuri ry'i Nyanza ryigishaga abana b'abashefu n'abana b'abasushefu, rikaba ari ishuri cyane cyane ryigishaga abana bakomoka mu bwoko bw'abatutsi, ku buryo muri iki gihe cya mbere abana bo mu bwoko bw'abahutu nta nubwo bemererwaga kuhiga, ahubwo byaje kugera muri za 50 n'ibindi nibwo abambere bahagiye. Ndibuka ko mu bambere bagiyeho n'abareba nyine icyo gihe umwami Rudahigwa yari yavuze ko abana ba mbere mu mashuri mu gihugu hirya no hino nyine ko bagomba kujya kwiga, kandi ko bazajya kwiga nyine muri iryo shuri rya leta rya groupe scolaire ya Butare. Ndibuka ko mu bambere bagiyemo harimo umuntu wamenyekanye cyane mu Rwanda yitwa guverineri wa banki nkuru y'igihugu buriya Yohani Berkimas Birara. Ahageze nyine babonye uko ameze baravuga bati ntabwo wakwiga hano naho abana b'abashefu n'abana b'abasushefu rwose baranga, ku buryo bamujyanye kwiga mu ishuri ibyo bitaga ngo école interraciale Dusumbura. Ni ukuvuga ko hari irindi shuri ababiligi bashinze i Bujumbura, ryo rikaba ari ishuri ryagombaga kwigisha abanyarwanda batari ndetse abanyarwanda n'abarundi n'abandi bo mu gace ka Kivu badakomoka ndetse batari abana b'abategetsi. Noneho abanyarwanda bajyagayo bari abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi nyine ba giseseka batari mu butegetsi n'abahutu. Muri groupe scolaire bwa mbere nyine kugeza icyo gihe higaga abana b'abategetsi gusa, kandi abategetsi bo mu bwoko bw'abatutsi abandi ntabwo bahageraga. Iki rero nacyo ni ikintu numva gikwiye kuvugwa, ko iryo shuri ryabayeho muri ubwo buryo nabwo, nubwo nyine ryagezeho rikahinduka rigafungurira abanyarwanda bose bakakigamo bagateza imbere igihugu cyabo. Icyo gihe rero ishuri ry'i Nyanza ryari ryarashinzwe muri rumva ry'1919 hari rishingwa kubera ko Musinga yari yavuganye n'ababiligi n'abanyamadini bo muri Kiliziya Gatolika, avuga yuko hari hakwiye kubaho ishuri ryigisha ritari ry'amadini ndetse ritari ry'abanyamadini, ishuri ryigisha abana b'igihugu, abana b'intore. Icyo gihe ishuri nyine barifungura i Nyanza. Noneho aho ishuri rya groupe scolaire officiel ya Strega ritangiriye, abana bigaga aho ngaho mu ishuri ry'abana b'abategetsi i Nyanza bagenda bimukira mu ishuri rya Strega i Butare, ku buryo mbese muri za 35 ndibaza n'iryo shuri ry'i Nyanza ryafunzwe burundu. Abana kubera ko ibyo byakoraga byose byari byimuriwe muri iryo shuri rya Strega i Butare nyine, rikomeza kwigisha abana b'abategetsi gusa kugeza muri za 50 n'ibindi. Ngarutse rero ku kindi warumbajije cyerekeranye n'ukuntu ishuri ryari rimeze, ndumva ibyinshi Senga yabivuze hariya, avuga ukuntu buri kintu cyose cyaba gifite umuntu ugishinzwe, bityo uwugishinzwe kandi akitanga bihagije kugira ngo gikorwe kigere ku rwego bari bafite ikintu cyo guhatanira ko icyo bakoze cyose kigiye ku rwego rwa mbere. Urwego rwa mbere icyo baragihataniraga buri gihe kandi koko bakanakigeraho. Nabonye n'uko kuntu bakoraga ibintu byanatumaga banabona n'imfashanyo nyinshi izatangwaga na leta y'Ububiligi, izatangwaga na leta y'u Rwanda, kuko na leta y'u Rwanda yatanga imfashanyo muri icyo kigo. Ndabyibuka dutegura yubile y'imyaka 50, icyo gihe nari mpari, ndibuka rwose ko leta y'u Rwanda yatanze imfashanyo, yatanze inkunga zigaragara kugira ngo nyine icyo kigo cyayo kizihize yubile y'imyaka 50 kimeze neza. Ikindi nyine navuga nuko basabaga inkunga mu Bubiligi muri leta yabo, bagasaba muri urwo ruhererekane nyine rw'amadini rw'abafurere ku isi yose, noneho bakanasaba n'inkunga n'ahandi hirya no hino no mu yindi miryango idaharanira inyungu yo mu Bubiligi no mu Burayi n'ahandi. Ndibaza ko naho
basabaga inkunga ku buryo ibintu byinshi cyane byashoboye kugerwaho. Ubu rero aho byapfiriye njye mbona ari uko leta yibagiwe inshingano zayo, iba ntibindeye, yitwara nk'aho ari indorerezi kandi ikigo ari icyayo. Nyuma y'itsembabwoko ryibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi, icyo gihe nibwo abafurere b'asharitsi barekuye icyo kigo. Noneho ikigo leta isaba diyosezi ya Butare ko yagicunga. Diyosezi ya Butare irakiragizwa nyine ngo igicunge, ariko ikagicunga ari icya leta. Nyuma rero ukuntu leta yaje gusa naho igitereranye ikakigira intabwa, inshingano zayo ikazirengagiza, none ikaba igeze naho ivuga iti ahubwo ibi n'ibi mutabikora tuzafunga ndetse tunahane n'abayobozi. Ni ikintu cy'urukozasoni, ni ikintu kigaragaza noneho ko leta y'u Rwanda ibona uburezi. Twavuze cyane kuri bya groupe scolaire ya Butare kuko ni ikigo koko gifite amateka maremare, ni ikigo kizwimo n'abanyarwanda benshi cyane bakoreye igihugu mbere y'uko na za kaminuza nyine na kaminuza y'u Rwanda itangira, mbere y'uko n'izi kaminuza zose ziza. Abanyarwanda hari benshi cyane bari barize muri groupe scolaire ya Butare, wasanga bakora mu gihugu hirya no hino, cyane cyane nk'abantu bakoraga ku mavuriro, ku masantere de santé mu gihugu hirya no hino, wasangaga hari benshi. Wenda hari umuntu yanavuga ko nk'icya kabiri cyangwa se icya gatatu wasanga cyarize muri groupe scolaire ya Butare. Ba agronome, ba veterineri nabo wasangaga nk'icya kabiri cyarize aho ngaho. Nyine ugasanga iryo shuri ibyo byakoraga ni ibintu byagiriraga akamaro igihugu cyose kandi mu nzego zose. Nayo nibagenda abakontabure ba mbere, bakontabure bo baba abamaperefegitura cyane cyane abaza perefegitura amakomini cyangwa n'abakontabure hirya no hino. Muri icyo gihe abo muri za kaminuza bari bataraboneka bahagije, abenshi wasangaga barize muri icyo kigo cya groupe scolaire y'u Butare. Nyine twavuze icyo kigo kubera amateka maremare yacyo, ntitwatinda cyane ku kibazo cy'uko hari andi mashuri 58 ari kuri urwo rutonde rw'amashuri agomba gufungwa niba mbese atarangije ibyo leta isaba ko arangiza mu gihe cy'icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bingahe. Ibyo rero bikagaragaza ko politiki y'uburezi mu Rwanda ari ikibazo gikomeye cyane ndetse kiruta uko twebwe tukibona. Unyemereye nakunganira kuri iyo ngingo ukomejeho bwana Musangamfura Fixbel, kuko ni ingingo ikomeye cyane ndetse ngira ngo na bwana minisitiri ngo nihaze kutunguraho ibitekerezo. Kuri jyewe nanjye nize uburezi, mfite impamyabushobozi z'uburezi. Ahangaha nk'uko mwabyumvise bakoze igenzura ry'ibigo 90 bahisemo bafashe gutyo, kimwe n'uko wabifata nta ikindi ugereranije ugahitamo 90 mu gihugu. Tuzi ko mu Rwanda hari ibigo birenga 1000. Muri ibyo bigo 90 basanzemo 57 bitujuje ibyangombwa by'ibanze kugira ngo byakire abanyeshuri. Ni ukuvuga ko birengeje 3 bya kane niba barengeje ya hafi nkoze vuba niba 75% y'amashuri ari mu Rwanda bakorezeho iperereza atujuje ibyangombwa. Ni ukuvuga ko ariyo shusho y'ibindi bigo bindi nabyo batakontoroliye, kuko bavuze ngo tujye kureba amashuri mabi, bagiye gukora iperereza mu mashuri kugira ngo barebe muri rusange uburyo amashuri ameze, basanga 57 kuri 90 akwiye gufungwa. Icyo ni ikintu gikomeye ukomejeho bwana Fixbel Musangamfura. Ni ishusho y'uburezi bwa nyabwo bwo mu Rwanda. ahubwo mushyira aho ngaho bwana Loyizi wakwibaza ikibazo cy'iki cyenda yatoranyijwe ate, niba tubona ko iyo urebye urutonde uko bumeze urabona agaruka ari amashuri asa nk'akomoka ku byerekeye amadini. Ese ibyo bintu byatoranyijwe bihereye perezida wenda basubire bati
ntabwo bari bahari birumvikana ariko iby'ukora n'ibitekerezo nacyo ikintu kigaragara umuntu ahita abona reka ubona Musangamfura arangije ibitekerezo nyine nagira ngo mwunganireho minisitiri nawe aze kugira icyo akitubwiraho. urakoze kuko nyine navugaga yuko hari icyo kigo cy'intangarugero nyine turiho tuganiraho, hakaba n'ibyo bigo bindi nyine leta yavuze ko bigomba ngo bitujuje ibyangombwa, nyine bikaba nk'uko ujanishije ubyerekana, bikaba bigaragaza mu by'ukuri ishusho y'uburezi uko imeze n'ukuntu noneho leta y'u Rwanda yitwara ku kibazo cy'uburezi muri iki gihe, kuko usanga leta inshingano zayo z'uburezi nyine ukurikiza ibikubiye muri iriya tangazo, inshingano zayo usanga zisigaye gusa kuyigenzura, noneho ugasanga icyo leta nka leta isabwa mu by'uburezi bw'abana, kuko uburezi bw'abana niyo bwakorwa n'abikora ku giti cyabo n'abandi, leta iba ifite inshingano ikomeye cyane yo kugira ngo itere inkunga uburezi mu gihugu. Leta ifite politiki y'uburezi igomba kuzamura amashuri kugira ngo abanyarwanda cyangwa kugira ngo abaturage benshi bashobore kugenda bagira ndetse bashobore kwiga. Birumvikana ko leta iyo akamaro kayo uruhare rwayo irujyanye gusa mu kugenzura ibintu biba bikomeye cyane. Ni ukuvuga ko mu gihe cy'imyaka mike iri imbere bikomeza gutyo, ayo mashuri kuko ashobora kuzafungwa burundu n'andi akaba yafungwa, bikazageraho usanga amashuri asigaye yakira abana ari mbarwa. Ibyo rero bikaba bigaragaza nyine inenge ikomeye cyane isaba ko leta y'u Rwanda yakwikubita agashyi kugira ngo politiki y'uburezi igire ireme nyaryo, aho kugira ngo politiki y'uburezi usange gusa iri kwigenzura ikibagirwa rwa ruhare leta igomba kugira mu burezi. Ibyo ngibyo n'uwagenda ikibazo cy'uburezi nibikunda nimumpa amahirwe kugira ngo ngende nzaze mu biganiro nk'ibyo twazabiganaho mu bindi biganiro, tukanareba n'uburezi muri rusange abarimu, kuko hari uburezi bwo muri urwo rwego twaje tuvuga, hari n'ubundi burezi muri rusange. Iyo ukurikiye ukumva ibibazo bafite, usanga politiki y'uburezi koko ikeneye ivugururwa rikomeye cyane, ivugururwa rigenda rikagera mu mizi. Ni ikibazo rero gikomeye kigaragaza nyine ko uburyo biriho bikorwa muri iki gihe biriho bizindiza uburezi aho kugira ngo uburezi butere imbere. Urumva nicyo gitekerezo nashakaga gukomeza ubwo reka urakoze bwana Sixbert. Reka duhe na minisitiri nawe ijambo mu minota mike, ndabona amasaha ari kugenda ducika, agira icyo atubwira kuri iyo nivo y'uburezi, kuri icyo gipimo cy'uburezi kigeze kuri hejuru ya 75% y'amashuri ari mu gihugu agomba gufungwa. Nyakubahwa minisitiri, mu bitekerezo biki? murakoze mu by'ukuri byinshi mwabivuze, icyo nagira ngo mutsindagire kandi na ingengo y'amafaranga ko yavugaga ni yerekeye uruhare rwa leta mu burezi. Twakunda kubivuga muri rusange, ariko ubundi ni ibintu bifite uburemere mu buryo bw'amategeko, kuko yibutse ko hari itegeko ngenga ritunganya uburezi mu gihugu cy'u Rwanda. Donc ko ari itegeko ngenga ni uko nyine uburezi ari domene ibikomeye mu mibereho y'igihugu, kuko aho itegeko nshinga harakurikiraho itegeko ngenga, hakabona no kuba amategeko asanzwe. Natinze rero muri naje gusanga ndebye neza itegeko ririho ibivuga muri 2011, sinzi niba barabivugurura nyuma yaho, ntabwo nakurikiye cyane, ariko niyo bavugurura ingingo z'ibanze ntabwo ziva muri iyo tegeko. Aho bavuga rero imikoranire mu burezi, bakanavuga imikoranire y'abashinzwe uburezi, ariko cyane cyane bakanatsindagira uruhare rwa leta mu burezi. Ikigaragara rero ni uko nko mu mutwe wa 3 w'iryo tegeko, ingingo ya 13, bavuga ko leta n'abandi bafatanyije nayo uburezi, ari ababyeyi, abikorera, amashyirahamwe n'imiryango inyuranye, batunganye buri wese inshingano ze mu bufatanye n'ubwuzuzanye, kandi hagamijwe buri gihe icyateza imbere urerwa ndetse n'abaturarwanda muri rusange. Leta niyo ifata iya mbere mu itunganya no mu iyubahirizwa ry'iyo mikoranire, kubahirizwa buri gihe amategeko ariho mu gihugu n'amasezerano igirana n'abo bafatanyije.
urumva rero yuko uko byagenda kose leta ifite uruhare ihabwa n'amategeko kandi n'itegeko yemereye nk'uko bivuga niyo rero bitubahirizwa murumva ko hari ikibazo ahangaha rero niho nagaruka nano ku cyavuzwe cy'uko leta yakomeje kwirengagiza amasezerano yagombye kugirana na bene ibigo cyane cyane abihaye imana mu buryo bwo gukwepa responsabilite ariko hagamijwe izindi nyungu kuko hari abo twaganiriye mu Rwanda bakora isesengura riganisha ku byabaye mu minsi ishize ubwo bikomaga amadini bavuga ngo amadini amwe ahagaritswe kubera ko turi ibyangombwa bibiri ariko mu by'ukuri ari amayeri yo kugira ngo hasigare gusa amadini bagenzura mu buryo bwabo bw'islam nk'uko babyita n'amashuri rero mu by'ukuri niko bimeze kuko usanga kugira ngo bakemure ibibazo biriho ahubwo babyitwaza kugira ngo noneho bagere kuri gahunda zabo zo kwigarurira uburezi bukajya mu buyobozi bwabo isura rero mwavuze yuko igayitse y'uburezi muri iki gihe nibyo kuko biriya byabaye ni nka echantillion niko umuntu yabivuga mu rurimi rw'igifaransa ngo ni agapande gato k'ibigo bafashe baragenzura noneho bigaragara yuko igipande kinini kinengwa nk'uko babivuga ariko rero bagombye kubikosora muri buriya buryo twavuze hagamijwe icyateza imbere urerwa n'abaturarwanda muri rusange ibyemezo bifatwa bitagamije gukemura ibibazo ahubwo bigamije guhimana bigamije mu by'ukuri kudindiza uburezi nibyo twavuze ko ari agahomamunwa mwumva rero wenda tutabitinda kuko twabivuze bihagije umuti waba uko leta yakubahiriza inshingano zayo kandi birazwi birateganyijwe n'amategeko hanyuma n'ariya masezerano leta igomba kugirana na bene ibigo leta ikayasinya hanyuma ikagenera ibyo bigo ibyangombwa nk'uko byavuzwe hari inshingano nyir'ikigo abarebwa nazo hari n'izireba leta byanze bikunze akenshi ba nyir'ibigo nibo wenda babazwa nk'ibyerekeye amazu ibikoresho ariko n'ibyerekeye abarimu ibyerekeye materiel pedagogique ibi ngibyo ni leta igomba kubigenera ibigo ikindi kandi muzi nacyo gikomeye muzi ko leta yigize gufata icyemezo kibuza imiryango mpuzamahanga gufasha amashuri mu byerekeye ibiribwa baba bavuga ngo leta ntigomba gusabiriza none igitangaje ni uko hari ibigo banenze yuko ngo bitagaburira abanyeshuri mu buryo bwuzuye urumva rero umuntu yakibazaho byinshi niba bazi ko imfashanyo z'ibiribwa zikenewe kuki noneho babigira impamvu yo guhana abayobozi b'ibigo bamwe na bamwe ntabwo abana bagaburirwa nk'uko bikwiye mwumva rero icyo twasaba ari uko leta yakwikubita agashyi nk'uko umusanzu ukora yabivugaga ikubahiriza inshingano zayo kandi ni ukubahiriza amategeko kubahiriza amategeko ni inshingano ya leta ni nabwo rero n'ibibazo byazakemurwa n'amagenzura akozwe akaba agamije mu by'ukuri gufasha uburezi kujya mbere aho kugira ngo bafashe uburezi kubudindiza murakoze nyakubahwa minisitiri ndabona amasaha aducitse ariko narivuganye n'ubuyobozi bwa radiyo ndetse no kuri tekinike bwanyemereye ko twarenzaho iminota mike kuko hari utuntu nka tubiri ngira ngo tunonosore tujyanye n'ibi turi kuvuga usibye ko ikibazo ari rusange kandi ari kirekire n'ubundi tuzakigarukaho mu bindi biganiro ariko ndagira ngo utu tuntu turangize cyane cyane kugira ngo mwumvishe iminota ine gusa ikiganiro nagiranye na frere Jos umufrere w'urukundo frere de la charité uba mu Bubiligi wabaye muri groupe scolaire imyaka ndetse no mu Rwanda muri rusange aho yumvise iriya nkuru n'icyo yamukozeho kuko iyo nkuru n'igihe bayimubwiye bwa mbere harashizemo iminsi itatu ariko bo uzi ko badakunze gukurikira cyane noneho bimubwiye yamubereye inkuru y'ishamugongo reka mwumvishe icyo kiganiro agace gato k'ikiganiro twagiranye kuko twagiranye ikiganiro kirenze iminota 25 ariko kamwumvisha mu gace k'iminota 4 noneho ndaza kubabwira muri make ibyo ikiganiro cyose cyavuze reka twumve ako gace. Halo.
c'est le frère Donc, frère Chassé. Ah oui, je m'appelle Aloïs Kimpunga, je suis du Rwanda, je travaille pour une radio qui s'appelle Urumuri. C'est une radio de la société civile. Oui. Et si je vous appelle, justement, c'est parce que c'est à cause du groupe scolaire dont vous savez. Je sais que votre congrégation ne s'occupe plus de ce groupe scolaire. Non. Oui. Oui, mais je voudrais vous parler d'une nouvelle qui n'est pas très bonne, c'est que le ministère vient de prendre une décision de suspendre pour quelque temps le groupe scolaire de Boutare, donc celui que vous aviez, pour des raisons que les bâtiments sont vieux, qu'il y a la saleté, que l'école est mal entretenue, qu'il y a plein de choses à réparer. Bon, moi comme elle là-bas, vous comprenez que ça me fasse un choc. Oui. Vous aussi, vous aussi. Moi aussi, hein. Alors, tu veux alors prendre de succès, hein? Oui, je pense que bon, c'est pourquoi je voulais justement vous en parler, que je suis affligé par cette décision et que cette école qui était vraiment le porte-flambeau de l'enseignement du pays en arrive jusque-là. Alors, est-ce que vous demandez, est-ce que votre congrégation a complètement lâché, donc à 100% lâché le groupe scolaire ou... Oui, 100%. Ah, ok, d'accord. Parce que c'était pas une école à nous, c'était une école du diocèse. Ah, donc c'est vous qui avez la gestion. Là, Oui, vous avez la gestion, mais l'école en fait était du diocèse de Boutare. oui. Ah, Diocèse, paroisse, je ne sais pas exactement, mais c'était comme ça. C'était pas une école à nous. Alors, après les événements au Rwanda, on a pu retourner au groupe scolaire. Alors, après, en 1994, vous n'êtes plus au 94, oui. Ah, ok, Et d'accord. puis, à ce moment-là, on a invité un prêtre comme directeur de l'école. Je ne le suis pas connu, mais je sais qu'on a nommé de la part du diocèse un prêtre qui fonctionnait comme directeur de... Justement, puisqu'on en parle, est-ce que la rupture, comment a été la rupture donc après le génocide, vous êtes parti, et comment ça s'est passé la rupture? Vous avez transmis ça au diocèse de Boutaré, et le gouvernement, il n'y a plus de contact, il n'y a aucune autre forme de rupture. Au début, il y avait un frère qui a quitté la congrégation qui est devenue supérieure. Mais il y avait des problèmes avec lui dans ce sens qu'on ne voulait pas que lui était le directeur de cette école. Donc on l'a mis de côté de la part du gouvernement. Je crois, oui. On l'a poursuivi, je crois. C'était un enseignement un peu, l'enseignement des frères de la charité était un enseignement un peu spécial où on éduquait quelqu'un vraiment de façon... C'est d'ailleurs pourquoi le pays a tiré tous les élites dans les anciens des groupes scolaires, c'est qu'on avait des connaissances plus larges, on avait des connaissances étendues, c'était un enseignement spécial. On avait un plan d'éducation que nous pouvions de nouveau renforcer, mais je ne sais pas si ça a succédé. Et maintenant c'est fini dans le domaine de l'enseignement au Rwanda, vous n'avez plus d'action? Oui, on a seulement l'école de nombre de jours sur la cour, pour les handicapés, mais on n'a plus d'école de l'enseignement ordinaire. On a quitté ça. inshuti mwumva radiyo urumuri mumaze kwiyumvira icyo kiganiro radiyo urumuri yagiranye na frere jose
bwana nyakubahwa minisitiri Mbonimpa bwana Musangamfura Sixbert namwe murabyiyumviye ndacyari ikiganiro kirekire nk'uko nabivuze ntabwo cyose gitambutse ariko mvuze mu magambo magufi nk'uko mwabyumvise Frere Jose yagize ati dufite ikigo cy'amashuri muri Butare hahoze hitwa kwa Kamina muri Seshari Rwanga ati amahirwe nuko cyo kitari ku rutonde rw'ibigomba gufungwa nyuma iyo nkuru maze kuyimubwira mwise irangamutima yashyizemo mu gifarama ubundi baravuga uyi mu gifarama ngewe niho mba nicyo kirimo imvuga iyo umufarama avuze ati uyi ni irangamutima rikomeye cyane kuko bigaragaza ko iyo nkuru yumvise icyo kintu abwiwe ko atacyemera mbese ko ari inkuru irenze ukwemera ikindi yahise akurikiza yahise avuga ati leta niba ari suzide babikore aho gufunga icyo kigo mwabyumvise muri ayo magambo amaze kuvuga makeya mu gifaransa ikindi yavuze ati nyine iryo shuri twarihaye leta y'u Rwanda na diyoseze ntabwo bikitureba twabivuyemo muri 1994 yavuze n'abandi avuga n'ibindi bikorwa yatubwiye n'ibindi bikorwa bafite mu gihugu byinshi yatubwira ko Frere Sabin ari mu kigo cy'Igatagara ko ari basigaranye igikorwa cya Padiri Falepo avuga ko bibabaje kuba badashoboye kugira kuko we yumvise ko ahari ngira ngo umusabe ngo bashyiremo amafaranga icyo gihugu cya groupe scolaire gihite gisanwa ibyo bihanwa no guhagarikwa ntibibe kibayeho ariko aravuga ati nta mafaranga ngubu dufite kubera ibyo bikorwa bindi dukora mu gihugu avuga icyo cy'Igatagara avuga icya Karayesi Ndera avuga ko bafite ibindi bigo byigisha abana b'ibimuga hirya no hino mu Rwanda aravuga ndetse namubaza ntese aravuga nyine ati birababaje kuba ubu nta mafaranga twatanga yo gusana icyo kigo cya groupe scolaire ntabwo ari ibyo baramubwiye ngo zibazane amafaranga ariko we yahise yumva umutima we umukubise aravuga ati yumva ko yagiye icyo akora nuko noneho ntera amatsiko kuko n'igihe bamubazaga mu banyamakuru ba radiyo Urumuri mubaza mbese nubwo leta y'u Rwanda yabibasaba yuko mwagira icyo mukora ntacyo mwakora amagambo ye avuze ati biramutse bidusabye twabyiga mwumva ko yavuze ko babyiga kuvuga ngo kubyiga ni uko bagira icyo bakora ariko komeza avuga ati ariko se mutekereza ko leta yadusaba nanone kuba twasubirana iryo shuri ni ikibazo yibajije we ubwe ati mutekereza ko yabikora icyo nge mbona ni uko nk'aho leta idashaka ko twakongera kugira uruhare mu mashuri gatolika mu gihugu ariko ibyo ni byo yewe nibwira nakwemeza ko ari byo koko ubwo rero yakomeje nyine avuga yuko bavuye mu 1994 ko bavuye nabi avuga bahasize noneho leta y'u Rwanda ikamuvana muri icyo kigo ishaka kukigarurira ndetse akanafungwa uburyo byaje kugira ngo yararekuwe kuko yavuze ati yaje kuva mu bufurere aranarungura mbese ngarukiriza aho navuga ko abafurere de la charité ko bababajwe na kiriya kibazo maze kukibabwira uburyo byagenze kandi ko biteguye kuba bagira icyo bakora hakorwa iki ese leta y'u Rwanda yakongera kubibasaba ndagira ngo twihuse nyakubahwa minisitiri Mbonimpa kandi mukaba musobanukiwe n'ibya politiki n'imikorere ya leta y'u Rwanda muri iki gihe
ese mubona leta y'u Rwanda yakongera igasaba bariya bafurere yuko bagarukana basubira muri kiriya kigo kuko ni ikintu gikomeye cyane. murakoze uko mbibona jewe sinzi ko leta yasaba abafurere kongera kugaruka kuyobora kiriya kigo, ariko nk'uko twabivuze leta ifite izindi instruments yakoresha tukaza kuri ya masezerano bagombye kugirana na Kiliziya Gatolika n'abandi banyiri bigo, kuko ayo masezerano baramutse bayasinye Kiliziya Gatolika niyo yareba mu miryango isanzwe ikorana nayo ikaba yavuga iti uyu muryango uyu n'uyu nawifashisha, baba ari abo bashatse cyangwa se abandi bihaye Imana babifitiye ubushobozi. Kiliziya Gatolika ibonye leta nyine iri kwishyigikira mu guteza imbere uburezi mu gihugu, nta cyatuma itabona igisubizo, kuko abonye neza yakwitabaza, hari ababafasha mu gucunga ikigo niba bikenewe, ariko hari n'abatanga inkunga y'amafaranga ku buryo imirimo igomba gukorwa mu gutunganya ibyo banenzwe wenda byashoboka, nko mu rwego rwo kubaka, gusana, kuboneza igikoma n'ibindi. Rero numva uburyo bwiza atari uko leta yagirana imishyikirano n'abo bafurere, ahubwo ari uko leta yasinya amasezerano igomba gusinyana na Kiliziya Gatolika, none Kiliziya Gatolika wenda ikazaba ariho iriyambaza kugira ngo bagaruke gutunga ikigo cyangwa se babafashe no kuba babona abandi bagira neza babagoboka mu kugiteza imbere. Murakoze nyakubahwa minisitiri guha leta iyo nama. Nibyo koko ko ntabwo yahari ishema ngo yongere babwire abafurere ko bayifata, ariko binyuze muri iyo nzira yo hirya bashobora kuba babinyujije muri diyoseze kandi basanzwe bakorana, ariko ikibazo gihari nyine nk'uko mubigaragaje n'ayo masezerano byanyuramo leta idashaka ko yashyirwa mu bikorwa. Reka mbaze mugenzi wanjye Emmanuel Senga niba hari ikindi kibazo yaba ari minisitiri yaba ari bwana Musangamfura. Emmanuel Senga. urakoze bwana Loise, ndagira ngo rwose ikibazo ndetse waza bombi ikiganiro tugiranye ni ikiganiro cy'ingirakamaro, ni ikiganiro umunyarwanda wabonye biba kuri ku masuku yo mu Rwanda ategereje ko nacyo kikaza n'ikintu cy'urumuri ku bisubizo byashobora kuboneka. nkaba rero nabaza abatumire bacu intambwe abanyarwanda bari gutera bamaze kubona iki kibazo, bamaze kubona uko leta kivuga, ariko tutirengagije none mwibuka ko twagize ikiganiro kuri iyi radiyo na Professeur Kambanda Charles. Professeur Kambanda Charles yatugeye n'ikintu akomora muri FPR yabayemo ko FPR mu miteganyirize yayo ishaka kurimbura ibintu byose byahoze mu Rwanda. Aha rero yavugaga ukuntu irimo yasenye Universite y'Butare yimura muri Kipe nubwo bitashobotse neza. nkaba ntekereza ko bigana muri urwo rwego nuko amashuri nk'aya yakoze amateka nko groupe scolaire Collège Saint André, amashuri nk'ariya yagaragaye nayo yumva yayiga ku buryo n'ubu. nkaba rero nabaza abasore bacu twakora iki twebwe ku rwego rwacu na sosiyete sivile, mwatugirire inama twakora iki kugira ngo iki gitekerezo cyatanzwe mugenzi wacu simbuga akagikurikirana nk'uko mwabyumvise, ibintu bitagaragara aha ngaha tugasa nk'aho twagusuriye mu bushaka duteganyije ikintu kizavamo nibura umuntu yavuga ati kera n'ibikinda kizagira akamaro. Nabasabaga inama muri rusange. murakoze. nagira ngo ngite nsaba ijambo. Jye ndumva icya mbere igihe nashyigikira ni uko abize muri icyo kigo nyine twahaguruka tugatabariza ishuri. ubwo ndavuga icyo kigo ko aricyo twaganiraho cyane, ariko n'abize no muri biriya bigo bindi birebwa n'ariya mategeko mashya nyine mu Rwanda ariho akoreshwa, ko nabo batera intambwe nk'iyo. abize muri icyo kigo bakareba ukuntu bakwegeranya, bashyira hamwe imbaraga zabo kugira ngo bashyigikire intabaza isaba leta kubahiriza inshingano zayo. muri izo nshingano ndavugamo nko kugira amasezerano hagati ya leta nyine n'abayicungira ibigo, cyangwa se hagati ya leta n'ibindi bigo by'uburezi mu gihugu.
nk'uko bwana Mbonimpa yaramaze kubivuga. Hakaba noneho nyine no kugira ngo leta igene ingengo y'imari ifatika yo gufasha ibigo by'amashuri kugira ngo mbese inkunga leta y'u Rwanda ishyira mu burezi irusheho kugira uburemere bujyanye n'ireme rikenewe ry'uburezi mu gihugu. Ndumva rero nkamwe nka sosiyete sivile icyo ni ikintu gikomeye cyane mushobora niyo ntabaza mushobora kuyitangiza abantu twese tukayitabira. Ndumva ari ikintu gikomeye cyane. Ikindi nyine uko bize muri iryo shuri natwe duhaguruke kuri icyo twakora. Ndumva aricyo navuga ngo murakoze. nagira ngo nange akantu gato niba munyemereye. Ikibazo kiraremereye kandi murimo murashakisha n'igisubizo mu rwego rwa sosiyete sivile, ariko mu by'ukuri birenze na sosiyete sivile nubwo nyine hari ibyo yagerageza yatangiza nk'uko musanga uko yabivuze. Tugomba kugerageza gusobanurira abanyarwanda nyine ko hari izo gahunda nk'uko Nsengayubaga agusha ku byavuzwe na Professor Kambanda, kuko ibi gukorwa byo gusisiranya amateka w'umugani y'igihugu cyacu gishobora guhima wenda bize muri ayo mashuri, ariko binabangamiye cyane u Rwanda rw'ejo, ni ukuvuga urubyiruko. Urubyiruko rero rukwiye mu by'ukuri gukangurirwa ibibazo biriho binyuze mu gusesengura amateka y'igihugu cyacu. Ikaba ari inshingano nk'amwe radiyo Urumuri mushobora gufasha gushyira mu bikorwa, kuko radiyo ibereyeho kujijura, gukangurira abantu ibibazo biriho. Nuba rero ko mu biganiro byo mu minsi iri imbere mwagerageza kumvisha urubyiruko rw'u Rwanda ko mu minsi iri imbere ndetse n'ubu ngubu ruhanganye n'ibibazo bikomeye, kandi hari bishingiye kuri icyo kibazo cyo gushaka gusisiranya amateka y'igihugu cyacu. Ni ukuvuga rero yuko umunsi iyo ntabazo Sixbert yavuze yateguwe ni ukuzakora kuri rwose yatangazwa hirya no hino, urubyiruko rw'u Rwanda rukabimenyeshwa, rukamenya ko rugomba guharanira ubusugire bw'amashuri bw'uburezi, kuko uburezi bubereyeho gutegura abakozi abenegihugu bakagikitwanya kugira ngo bazagire akamaro bamare igihugu cyabo mu minsi iri imbere. Mu biganiro biri imbere muzibande rwose kuri iyo ntabaza yakangurira urubyiruko ku bibazo biriho, abantu bagerageza guhaguruka, nubwo nyine abantu batemerewe kugaragaza ibitekerezo byabo mu Rwanda, ariko nibura bumve ko ari intambara bagomba kurwana, yo guharanira uburenganzira bwabo no kugerageza kurengera uburezi mu minsi y'imbere, kuko birareba urubyiruko rw'u Rwanda. Murakoze. Murakoze. Icyo kibazo cya Emmanuel Senga kibaye duha umwanzuro w'ikiganiro cy'uyu munsi. Ntabwo icyo kibazo twakizenguruka cyose ngo tukirangize, mwumvise ko ari ikibazo kinini. Ni ikibazo rero tuzagarukaho, ni ikibazo kizagira ubukurikizi, uburyo tuzagikurikirana. Nkaba rwose mbashimiye kuba mwitabiriye ubutumire bwacu, kandi mbashimira ko mwatugejejeho ibitekerezo byinshi byiza birimo n'izi nama muduhaye n'izo muhaye leta y'u Rwanda. Nkaba rero ngira ngo niba Emmanuel nta kindi kibazo ufite, tureke abatumirwa bacu biga mu cyumweru cyabo, umugoroba w'icyumweru cyabo, bitegure kuzatangira icyumweru cy'akazi ejo. Kandi mpe n'ijambo abatumirwa niba hari icyo bashaka kongera gushimangira ku bitekerezo batanze, buri wese afate umunota umwe agira icyo yongeraho cyangwa kandi anasezera. Emmanuel, hari ikibazo waba ufite? Nta kibazo cyihariye, usibye ko nk'uko twanzuye twatuvuze nk'abize muri groupe scolaire, nagira ngo Musanga Francis tuzarebere na nk'ukuntu tweshanja, hanyuma turebe n'abantu dufite barahari benshi mu mahanga mu Bubiligi no mu muri rusange, turebe chance yatangira ubwo yaba ari intangiriro, naho ubundi yenda reka ndangize nshimira abatumiye bacu. Murakoze.
murakoze Emmanuel. Bwana Minisitiri Mbonimpa Yohani Mariya, hari icyo mwakongeraho kitahari mwasezera ku batwumvise kandi n'abashimira mu mwanya wawe? Murakoze Bwana Kimpunga. Mu kurangiza nagira ngo nongere mbashimire ko mwashinze uru rubuga radiyo Urumuri rwaje bikenewe mu by'ukuri kugira ngo abanyarwanda barusheho gusobanukirwa n'ibibazo biriho. Nkaba rero ngira ngo nsigagira ikintu cy'uko ngo twebwe muri iki kiganiro ibibazo byinshi biterwa no kwica amategeko. Umuti rero ukaba uzaba mu by'ukuri ko abantu bagerageza guharanira impinduka yatuma wenda mu Rwanda ibintu bihinduka, noneho leta igakurikiza amategeko, bityo ibibazo biriho bikajya bikemurwa nyine binyuze mu nzira zibereyeho, guteza imbere uburezi nk'uko twabivuze, guteza imbere abaturage n'abenegihugu, kuko niyo nshingano ya mbere ya leta. Murakoze. Murakoze Bwana Musangamfura Sixbert. Murakoze. Nagira ngo yenda mpere ku cyo gusezeranya nsenga ko iriya gahunda yo kugira ngo abize muri groupe scolaire ya Butare turebe ukuntu twafatanya kugira ngo mbese twunguranye ibitekerezo, dushake n'abandi kugira ngo turebe icyakorwa kugira ngo dutabarize ririya shuri. Ibyo rwose ndabyiteguye. Mu rwego rero rw'iki kiganiro dukoze, ndabashimira cyane ko mwagiteguye. Ni ikiganiro cyiza gikomeye, nubwo twibanze kuri groupe scolaire ya Butare. Ni ikibazo kireba uburezi mu gihugu, tutanarebye gusa n'ariya mashuri ari kuri rutonde rw'amashuri agomba ndetse yafatiwe ibihano cyangwa agomba gufatirwa ibihano, n'andi mashuri atavugwa hariya, cyangwa se n'uburezi muri rusange mu gihugu cyacu. Ireme ryabwo rikomeje kuba mu rwego rwo hasi cyane kubera nyine politiki ya leta idafatika mu bijyanye n'uburezi. Ni ikintu rero mbona gikwiye guhagurutsa abanyarwanda bose bagaharanira ko igihugu cyagira politiki y'uburezi ifatika, ituma umunyarwanda koko wize cyangwa se wiga ashobora kugira ubumenyi bufatika akura mu mashuri, ndetse uburezi bukagira ireme rifatika. Nagira ngo mbashimire kuri iki kiganiro. Ndagira ngo kandi mbashimire n'ibindi biganiro mukora kuri radiyo Urumuri. Nagiye mbikurikira nka sosiyete sivile. Ni intambwe ikomeye cyane mwateye, ni ikintu cyari cyarabuze none kirabonetse. Nyine nkaba nanabashishikariza ko mwatera n'izindi ntambwe, bityo izi ntambwe nziza nyine muriho mutera kikazatuma igihugu cyacu gishobora gutera indi ntambwe ikomeye. Murakoze cyane rero. Murakoze mu izina ry'abadukurikiye no mu izina rya radiyo Urumuri. Ndagira ngo mbashimire nyine kuba mwabaye natwe uyu mugoroba, kuko mwibona byinshi, mukaba mutugihaye ibitekerezo byinshi, ariko umuntu abikomatanije n'ibyo twumvise padiri wa groupe scolaire ya Butare yavuze, padiri Dekeri, tubikomatanije n'ibyo frere Jose mu wa frere za Charite yavuze, ndetse n'ibivuye muri iki kiganiro. Hakaba hagaragaye ko nyine ibikorwa bijyanye na kiriya cyemezo minisitiri yafashe cyo gufunga amashuri amwe n'amwe birimo n'ikigo nyine cy'amafurere de la Charite groupe scolaire, yuko ari ikintu kigaragaje yuko minisiteri y'uburezi ihagarariye leta ko kugeza ubu muri kiriya gikorwa ikora ibikorwa byo kugenzura gusa, kugenzura amasomo, igikorwa cy'ubupolisi, igikorwa cyo gukubita inkoni, ko ari cyo ikora cyonyine, aho kwita ku nshingano zayo zo kuzamura ibikorwa by'uburezi. Ibyo nibyo bivuye muri ibitekerezo by'ikiganiro cy'uyu munsi byose twumvise. Ikindi kivuyemo twakuramo ni uko nyine ikiganiro n'abagizemo uruhare bose bagaragaje ko havamo
ubuto rwakwera ikintu cyo gukumira ibikorwa byose byo gutererana uburezi bikorwa n'iriya leta, hakazabaho ndetse n'intabaza no ubundi buvugizi bwose. radiyo urumuri ibereyeho, radiyo ya sosiyete sivile ibereyeho kuganira ku bibazo birebana n'ubuzima bw'abanyarwanda, kandi ntabwo bigarukira ku bibazo gusa, ntabwo kuri radiyo urumuri ariho tuvugira ibibazo, ahubwo hashakirwa n'ibisubizo ko sosiyete sivile igomba kugira uruhare mu gukemura ibibazo biri mu buzima birebana n'inyungu z'abanyarwanda. tukazakomeza rero iki kiganiro, tukazakomeza no gukurikirana iki gikorwa cyo kuvanaho ibibazo byose bitsikamiye uburezi mu Rwanda. Akaba ari intangiriro, kandi nkaba ngira ngo nshimire cyane abatumirwa bacu, nongere mbashimire kandi mbasaba yuko nk'uko bigomwe n'ubundi igihe kizabiyambaza cyose bazaza bakagira umusanzu batanga mu gusobanurira abanyarwanda ibibazo bafite. Ikiganiro cyacu rero cy'uyu munsi kikaba kirangiriye aha, nk'uko nakiyoboye abizi inkunga nafatanije na Emmanuel Senga. Abatumirwa bacu bakaba ari Minisitiri Mbonimpa Yohani Maria yafatanije na Bwana Musangamfura Sekreteri, twongeye gushimira. Nkaba rero ndangirije aha ngaha mbifuriza kurangiza icyumweru cyiza no kuzatangira icyumweru cy'akazi k'ejo mu mahoro n'amahirwe menshi. Tubifurije kuri radiyo urumuri. Muramuke. hamwe n'abandi wibarutse tuharanire intego yawe. Icyamumare ndagutura amarira meza y'ubworozi wanjye, ubworozi wanjye. Icyamumare ndagutura umuganura amaboko yanjye rugera yampaye agirire ihangiye. Mirongozi imbuto, mirongozi imbuto, mirongozi imbuto zikwiye. Tuzamenya gusoma mu Rwanda, tuzafatikara mu Rwanda, tuzasura umubano mu Rwanda. Tuzamenya gusoma mu Rwanda, tuzafatikara mu Rwanda, tuzasura umubano mu Rwanda.